yategujwe icyo uhamagariwe urakizi ni iki n'icyo uzaza unyitabe kandi seri ya muhamagaye ati uzaza niza konvokasiyo zisakira yatandukanye ari abafuye kugenda bagakugumana ariko yari yamenyeshejwe itangazo yari ha ziko uzaza unyitabe nzagukorera ibingibi ziko no muri no muri jingo ziko kajaje no muri ariko ariko ku mugoroba amajyambere ni ku mugoroba nasanze yari yari yahamagajwe apara kuvuga ngo icyo tugukeneyeho nzakonvokasiyo zakira oya itandukanye n'izubu ngubu n'izo ikonvokasiyo z'ubu ngubu arashaka kukujijisha uzaza unyitabe kandi ngufungire regionale gusa ari ikintu nabonye ku mugoroba za Man City zaragowe za City zaragowe na za Barcelona zaragowe aha ngaha mu gikari ikintu yarambwiraga ngo ari kuriya muntu uko avuga cyane ariko bakubwira muri kariya gatebe uriya muntu aravuga cyane akamanuka koridoro aravuga cyane nyamara ni itangazo yaguhaye oya za City zaragowe nasanze za City zaragowe kwicara ku mwanya wa mbere utsina inshuro nyinshi ukereya benshi ukereya abanzi benshi ugira abanzi niyo mufana wa Kiyovu iyi ni Desire Pasteur amaze kwitaba amaze kwitaba icyo yahamagariwe yarakimara na winiga ntabwo mu mukino nakabonye ngo yanditse na winiga nazetse ndapfa nagiye ngo ubuyobozi regaze imisoro Fadi Eric Boeing nabonye yatwandikiye kuri YouTube. Avuga ati ariko Fadi ko azwiho kugira umunzani. Buriya ni papa wayo. Aheruka umunza ashize iminsi biratagaragara ku mbuga nkoranyambaga. Ndabona aheruka asuhuza harimo agwira mu minsi ishize aherutse kurega McTominay nako. Ni McTominay ni Matiche. Zamuye akaboko ari magwire yareze matice ngo yakoze none niyo fuwadi aheruka ariko se ntabwo yamenye ibyabereye i Nyamirambo uwitwa Ntawiniga ati Ferwafa ifatanyije na leta y'u Rwanda barahumuriza abafana ba Kiyovu bakabasaba kwihangana bakagira akanyabugabo kabavana mu bwihisho barimo ntibongere kurunguruka abantu bityo bakagaruka mu ngo cyangwa mu kazi kabo leta irabizeza umutekano usesuye niyo ari amafoto rero wabonaga barimo barahengereza abakunzi b'urucaca ku munsi w'ejo bahengereje nawe iniga aragufite nta hantu uri bumucikire ejo naciye ku marangi simufana Kiyovu aracyategereje amatwi ati ngewe nashakaga kugaragaza uburyo ari amabuye bayubatse neza nta kindi vurema za City zaragowe ishe masiti yaragowe Man City irangi kwicara ku mwanya wa mbere ugatsina abantu irangi ryari rihindanije ririmo umutekano mwinshi inahaciye nta muntu winyagamburaga irangi mwirangi irangi ya manu zaga na matalabu twa tuntu baba kubita abantu baze babizi na ndugo bashaka kubimenya defete ni kimwe ko ara ka video nabonye ni bakeni se ari mu kuririmba maco ntago we wakabonye kero we yutsinwa nunda tari kero kanze nkaguye ari mu kuririmba iki gitaramo cyakomeje yagikomeje ariko ni yingi ngira ngo gitaramo cyakomeje anze inkwereke harano nabonye aka video sakose nse nko muri bare ndabona arimo akata umuziki kenisi kabisa vuye yongeye nyuma yo yarishimye kenisi yarishimye nyuma ariko wa mugani wa shehe yari yaraduteguje iyo uhize umuhigo kawuhigura biba ari ikintu gikomeye yari yaraduteguje kabisa ibintu yari yahize ayo ngo watashye ubabaye cyane arushaho kubyumva ariko nyine nababwiye ko muzasekwa none ndabona rugasa ari uri kubaseka kubera iki turi mu by'abandi ariko ni kenisi wakubaye iryo tangazo kuri mu by'abandi yakubwiye ko nawe yicaye ku mwanya wa mbere ufite nyirawo
ayo gasoje reka kugize ukuri ngiye bunashaka kuzamenya gasoje ni cyuvu uku guhangana komeze gutya kwaje kuvaye kwaje guturukaye ariko wowe gitangazo gasoje yaritse kuri twita nyuma ya match nago ayo imenyesha ko yagumanya umuntu oya wese amenye ngo urwego rwe gasoje mana uzikuye mubire je Chiyo uvweja na hini kuru vahamga ati Deka mungizu kuri jari tukua atakaza ni jikombe Umuyovu Simon Sinzi ni baye gutiko ni mungu rangu ya primus nyishu chana Tukua atakaza ni jikombe Na mwona gimbele yani Wamona ka Simon Mwini mitana Atariko tugatsini Nguani zindi chipe zos Hatari mwaga soji Hariko ni nakona gasoji na yo ya vugaka Tukua atsini nguani zindi Ya tukua alicho jikombe Numundi la turusha akavagari kama nota Hariko twege nitubikiraro cyayo oya ariko maresma abavu babivugaga gutya ariko ntago babikoreye ntago babiteguye turabijyamo turabijyamo niko cyarere itangazo rya turabijyamo uraribona rya rya gasoke ati n'ikindi gihe cy'ubu sport nimugataruka inzego buri wese ajya amenya urwego rwe full time n'ikindi gihe nimukaje mujya mu by'abandi Uriza aje amenye ibi. No, no kuryoshye umupira kandi nuko umupira umera urwego bihariya bya biri so strong. Oya no umupira. Kandi byadashaka kubimenya. No umupira coach ujya gusesengura kuko uri gusesengura arashaka kubimenya. Eh, uramubona Kenisi nijoro. Eh, uriya nuriya. Eh, gitaramo. Ewa nibyo kuririmba ijwi ryo n'umugore ariko shyeho na kaudio abantu ariko bumve. Uko yararimo awuce. Utumwe yabutanze. Ndi arimo kuinterpreta. Indirimbo ye, indirimbo ye. Aranazigira. Cyari umuhanzi ze. Ariko yacekagamo agashyiramo na Juvenal muri iyo ndirimbo ye yigeze. Ariko ejo numvise cyane hari uri Nari bya bigambo bya rujuju. Kumve katwumve. At I love my African lady. Iri ndirimbo ye. She's beautiful. Ndirimbo ye. My lush. Ndirimbo. Oya iki igihari kigaragara. Twari twicaye. Abwira abayovu bari bari ku ruhande ati "Perezida wanyu ziko muri mita banze ko yinjira muri VIP munuze aho bakirira abantu." Yese nibyo koko. Oya. Byarabaye. Nukubeshya ngo nukubeshya Juvenal ntago yinje hari aho wakirira abantu nukubeshya half time nukubeshya ahubwo oya yarafite abashitsi erega yaramaze icyumweru afite abashitsi yarafite abashitsi agumana nabo gato ariko nyuma nabonye yarazamutse nukubeshya kuko ngiye kumugoroba twabonanye oya ikindi kibwira yuko atigeze yinjiramo ntago yigeze yifuza kwinjiramo oya yarafite abashitsi agumana nabo nyuma yabo arahaguruka yinjirayo Nje nagize ngo ndagiyeyo. Ntabwo yinjiyemo. Ntabwo yaragiye inyuma yambwiye ko nanu wamubujije. Ariko ikintu cyiza kuruta ibi. Ahantu bamubujije ni kwinjira mu izamu rya gasozi. Na wamubujije. Iyo nabonye wa mugana abantu benshi babujije. Ni kwinjira mu izamu. Ntabwo na ikindi wenda cyabaye kandi abantu rwari birumvikana. Ubushake bwa gasogi. Ubundi iyo match nkingi yabaye uwakiriye yemvita abantu atanga invitation 10 gasoji yatanze invitation 5 eh ariko yari invitation y'abantu benshi gasoji yahaye ikiyovu invitation 5 kandi umuntu nawe invitation 10 ngira ngatangwa ariko ibyo kubuzwa kwinjira muri hari muri VIP oya ntabyabaye ntabwo yigeze ngo yifuze oya yari afite abashitsi reka yari afite abashitsi yari kumwe n'abashitsi kandi ufikana nabonye batumiwe oya nabonye bari batumiwe nabonye nabo bambaye bwa Baje abantu bonabantu batumiwe. Tatu baje umuntu wese yinjiraga barakamwambikaga muri VIP. Umuntu yinjiraga wese barakamwambikaga. Ahubwo ikintu cyari kirimo gikomeye. Nge ni mpamvu ndashaka kuzamenya. Ese koko ni ihangana ryo muri sport gusa? Wenda se byagezaho bifata n'urundi rwego. Nta nubwo yigeze yicarana nawe, ma president. Yicaye hirya n'abashyitsi be. Ariko ariko rigenda kugenda kuri stade n'abo bagatarije. Ikipe yakiriye yicara hamwe nyine haba VIP. Hamwe nyaho hanyaho noneho ikipe yasuye bakayiruhande rw'iburyo muri VIP
ariko ubundi ubundi byagakwiye kuba byiza munsi ya iskari ikipe yakira yagiye niho yicara ariko byagakwiye kuba byiza ubundi ya perezida wa ikipe yakiriye niyasuye ubundi bicaranye ubundi niko bigenda ubundi niko bigenda ariko twebwe iwacu byo hano barabatandukanye barabatandukanye ariko none rero ruhande hari icyo honorable Makuza umukunzi wa Kivu Sport ni byiza ko babatandukanije babegeranya gusa ikintu nakunze wenda mukino tugiye kujyamo mu kanya haje hari umunyamakuru wambwiye ariko sinzi niwaje muri press conference yagasogi kandi se yavuze ngo azatsinda Kivu kandi na Juvenal ntamusuhuze aya ahubwo yavuze ko hari ikintu azatangaza oya yavugaga yavuze makuru abimbwa ahubwo ashobora kuba yarabitabaye yavuze ko ahubwo bishobora kuba azatsinda Kiyovu nubwo bwiyunge bwe bwanabaho nyuma okay nicyo kiza ngira ngo hari video mu gitondo nagize Imana yakomezaga kubacunga bari abagabo kubambwa n'ibyabo byageze aho bigera n'ahandi hejuru cyane baranaregana ariko biguma mu rwego rwa siporo nyuma ya match bakoze fair play yego nyuma ya match kabisa bakoze fair play ari video ngira ngo ubwo match adi nayibona arayishyiraho Kenisi yarambutse nyuma yo kwishimira kwatsinze nyana nanye narabibonye araza yegera mugenzi we aramukora mu mugongo kabisa mukora mu mugongo aramuhindukiza ati fair play kabisa byanje nawe birarangiye meshe meshe kabisa fair play naguteguje ndagutsinze ubujure bwanjye nubu n'ubu nakwa ibirego byawe byo muri Ferwafa 2 ndabisubije n'ikindi gihe ntuzongere kuba bana kuri nacyo kese yagarukagaho muri press conference nuko abantu benshi wenda bashobora kubifata ukundi ibibazo dufitanye bizarangira ku munsi w'ejo ntsinzi nimutsinda ibibazo bizaba birangiye iyo cyo bitsinda ntibyari kurangira iyo cyo bitsinda ntibyari kuzakomeza mpaka n'ikindi gihe umuntu n'ibyo mvuga hagati ibibazo birarangiye ndabona hari akumashusha amubwira ati ewana bijirarangiye fini bwo rero cyo ubundi niho mupira ariko birarangiye umwanya wa urawubonye ku mwanya wawe champion yarangiye niho mupira ariko niho mupira nawe ugiye kuvuga ngo iyo rivalite nta rivalite se ubundi ya Kiyovu na Gasogi tuvugishije kuri yavuye rivalite yabo yavutse mu tuntu n'utwo tuntu dutoya wa mugani kuvuga ko perezida wa Gasogi uravuze ati perezida wa Kiyovu bivugwa ko betinga perezida wa Kiyovu agiye ku kurega muri Ferwafa wowe ntubyishimiye ariko wabivuze wabivuze wamuvuze ati perezida wa Kiyovu arabetinga ko agiye kuvuga kurega kuri Ferwafa se ni ikosa Armera asinye wenda Chelsea itararangira Kiyovu irarikaramye ngiye Kenisi yaraje match iranye nambwira ati niba mwiyunze kabisa ni byiza dufite nka rivalite sinzi niba rivalite komite cyangwa se wenda tuyite rivalite uko ubishaka yaba perezida nk'abandi batanu umunani muri shampiyona ahubwo imaje ni nziza cyane jari niyo wazifashe yaba ari nziza cyane nkingi kubona perezida Kiyovu na honorable Makuza nabo baganira ntabwo byari biboroheye bavuga bati turabigira dute aha yari half time bavuga ati ko tumerewe na kuko ntabwo half time perezida nibyo koko wamugani kuko yarazamutse gatahita agaruka asanga hano honorable ahubwo amusanga hano abantu benshi bagendaga babivuga ari abantu benshi bamamagaye ati Gasogi ibyo yakoze si byo yabujije abantu ba Kiyovu kwinjira muri VIP yayo ngiye nagize amahirwe yo guhura na Bernard Tapie n'abatoza bacu bari bahari bashyashya rano umwungiriza ariko umwungiriza n'amazina twayamenye buriya n'amavubi turaza kuyagaruka turabayigarukaho ariko ko mwako ko ntago mu by'ukuri tugakosore ntago perezida Kiyovu yabujije kwinjira muri iyo VIP twinjire muri uyu mukino rero nava ni umukino w'umunsi munsi wa 23 igiye kuba derby ino match ya Gasogi na Kiyovu igiye kuruta Kiyovu na Isidro Kigali wo muri yo twitaga ko ari yo veritable derby Gasogi na Kiyovu iyi foto nayo yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga bamwe mu bakunze ba Rayon Sport bishimana na perezida wa Gasogi ariko aha ngiye byanyobeye bamuganye abakunzi ba Rayon ko bishimye cyane kandi gutakaza igikombe hari ikintu mbonye ariko ubanza wamuganira rivalite hagati ya Rayon Sports na Kiyovu itararangira ndakubwiye ngo zasize zaragowe wa muvandimwe utsindagira abanza abariyo urabona nk'aha ngaha urabona ko nese Gasogi urubambye ngo ntago ari benshi cyane no ku munsi w'ejo abariyo ejo urabonaga benshi bishimiye ko Kiyovu yatsindwa
kandi gutsindwa kwa Kivu biraha amahirwe ndi mukeba ko ashobora kwitwara mu mwanya ashobora kwitwara igikombe aha rero nkibaza huko nanahuye n'umuvugizi wa Rayon Sports namaze ariko saba gato oya ati Kivu ukitsinze match yariyo yose ririmbareyo ati gutsindwa kwayo ikomeze buri bikombe ati turi kuri Kivu unaho turi kuri ati ape nishageza gitware amaye none aje wundi ari umufana yambwiye ati urubuga rumwe rw'abafana ba Peri cyo bijya gukinana ndiyo baravuze ati ariko dukeneye igikombe abandi bati ibyo ntacyo bivuze Kiyovu itsindereyo ahubwo nuwo biragaragara ko arimo gufana Rayon ngo itsinde Kiyovu urawe ibya Pera bisezeri uziko iyo fenomene giye yaranyuze fenomene yarabaye rwose ubutumwa ngo aratanzwe nibigaragara ko arimo gufana Rayon igikombe uwo ifoto igaragaza ko ashyigikiye Rayon no kumusezerera abana musezerera none aha nabarewe bati aho kugira ngo none se ahubwo bubu byanje none se rivalite ni rivalite kuko ndabona ndibuka na match ya Kiyovu na Rayon Rujugiro Rujugiro afite furari yari yambaye furari ya Kiyovu ejo yari yambaye ya gasogi ejo yari inyuma ya gasogi namunyaganira na engineer Hirisi ubundi ariko Swahili gitringani yari mwanga mimi fan kubwa hapa Rwanda mimi Rujugiro amwerekana amafoto ari uwanje wa Taifa akazi ahandi imbere nawe ameze gutya undi arikanga ati ati aha warahageze iyo rival ariko iyo rivalite ni umupira kuko ubundi ibi CD tugiye no kujya no mu mukino we natwanatanya tubaza abantu bagabo icya mbere iki ni ikintu cyo kwishimira mu mupira wacu kuko wabonaga ko ku munsi w'ejo kuva Nyamirambo kuza kugera mu mujyi ku mbuga nkoranyambaga ahantu hose byibuze tuba twishimiye ko n'umupira uri gutrending kumva rero ko umupira uri gutrending urimo kuvugwa bingana gutya kubera match ya Gasogi na Kiyovu nambere navuga ni inyungu z'umupira w'amaguru cyane kuri brand ni byiza kuri brand ni byiza nanone yego kuko ejo hari konje nibeshye yego ari yari wa gatanu tagatifu ariko Kiyovu na Gasogi muri circonstances zimeze kuri abafana bakaza ntabwo bari baki kameme urebye oya bari benshi bari benshi kabisa ni byiza ikindi nanone nubwo uvuye mu mupira wavuzwe hanze y'ikibuga ariko no mu kibuga twabunye motivation y'abahungu ba Gasogi tubona koko batwaye umunota 3 baya